Turabasuhuje turabifuriza kugira ibihe byiza turi kumwe na Engineer Elia hano muri Korea Automobile High Technology Limited turi igikondo ku igaraje twamusuye Elia muraho neza yego muraho na amahoro na amahoro tugiye kugira ni kiganiro kigiye kwibanda kuri za modoka zirimo ziraza mu Rwanda ni modoka zikoranabuhanga z'amashanyarazi cyangwa si modoka zihuza moteri y'amashanyarazi na moteri isanzwe dusanzwe tuzi turebe ibibazo zikunda kugira turebe icyo abantu bakwiye kwitwararika mu gihe baguze izo modoka tunarebe kandi ese izi modoka ubwazo zijyanye n'imihanda yo mu Rwanda niba uyiguze se ugasanga itajyanye n'imihanda yo mu Rwanda niki ukwiye gukora Elia ibi twigeze tubikomoza aho tuvuga ko mu Rwanda harimo haraduka imodoka zikoranabuhanga imodoka zigezweho imodoka z'amashanyarazi full cyangwa se imodoka za hybrid zikoresha amashanyarazi gakoresha na mazutu cyangwa essence Elia abantu bamwe barazishima bagashima ko zanakuriweho imisoro abandi batariko nubwo bimeze bityo izi modoka ziratugora kuzitunga mu Rwanda mu misozi ni imodoka ushobora kujyana ahantu ariko ukaba yakora mu mijyi gusa ariko ntikore mu byaro mu mihanda y'ibitaka kuburyo utayijyana mu makoro y'umusanze ngo ibe yagufasha eri nizi avantage cyangwa se ibyiza by'izi modoka n'ibibi byazo hanyuma ku buryo n'abazitunze bamenya uburyo bwo kuzitaho zikababyarira umusaruro yego nibyo koko uko iterambere rigenda rizamuka hagenda habaho uko ingana nazo zigenda zigerageza gukora ibintu bishobora gufasha abantu biboroheye kandi bitabahenze ni muri urwo rwego rero rwo gushyiraho gahunda yo gukora imodoka zitanywa mazutu zitanywa amakaribira kuko jya wumva nk'iyo hariho icyo bita izamuka ry'ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli ubona ko ibintu byose birahenda ni muri urwo rwego rero ingana nazo zagerageje gukora mu modoka ashobora kuba atanywa peteroli cyangwa se yanayinywa akanywa nke nk'izo bita mahybride ariko yego ni ikintu nacyo inganda zirimo zirwana nacyo cyane guhuza ubushobozi bwa za modoka n'imiterere y'ahantu henshi hatandukanye ku isi izo modoka zishobora gukoramo nk'umwihariko rero hano mu Rwanda yego imodoka z'amahybride zatangiye kuza n'iz'amaelectrique ariko ntabwo abantu barazitabira cyane kuko bagishidikanya ku bushobozi bwazo kandi nibyo koko hari nk'imodoka z'amahybride dufite ubu iz'amaelectrique ntago ziratangira kuba zakoreshwa mu mihanda itandukanye ngo harebwe ubushobozi bwazo ugereranyije n'imiterere dufite ariko gusa nanone abantu kuba bazigura byo nibyo cyane kuko nihise igeze n'icyo cyerekezo isirimo cyo gutunga imodoka zidakonsoma inganda nazo zigenda zivugurura icyo navuga cyane ku bantu nk'abazigura nko kuri kote yo mu Rwanda no kwirinda kugura iza kera kugura iza kera kuko iza kera zimaze imyaka myinshi n'amatekinoloji yari akigeragezwa kugeza uyu munsi imyaka zimaze zikora zirashaje zimaze kugeramo ibyuma byinshi bishaje kandi nabwo bari bataravugurura neza ariko nk'iyo witegereza isohoka muri iyi myaka ubona zo zigenda zisatira neza bwa bushobozi bw'imihanda dufite ikaba ishobora kuva aha ikajya mu byaro ikavayo ariko ubwo urumva ko nawe wirinda kuyijyana ahantu mu mikingo n'ahandi nko kuzama hybride zo hari ukuntu zikoze ku buryo ifite sisiteme y'uko ugiye ukagera kure y'ubwayo ishobora kwicyaginga bigatuma umuriro udashiramo vuba hari izifite nk'iz'amaelectrique hari izifite moteri ya elektrike gusa n'amabatiri ku buryo ushobora kugenda uri kugenda nk'urugendo runini ahantu hatari amashanyarazi yo kuza kongera kuyicaginga imiriro yashiramo bikagorana ariko hari n'imodoka za elektrike ikoze ikaba ari elektrike atari hybride ikoze ariko ifite moteri ku ruhande yo iza gukora akazi ko gucaginga y'amabatiri mu gihe hashizemo umuriro bitandukanye na hybrid aho moteri ya combustible ibibangikanye na moteri ya elektrike noneho ugatwara imodoka moteri ya combustible ikagikora iri gushariza batiri kugira ngo ya elektrike ubone umuriro nanone moteri ya combustible ikaza gukora iri gutanga imbaraga bitewe nuko imodoka igeze ahantu kuri pante nini ikeneye imbaraga nyinshi cyangwa ihetse ibintu biremereye noneho ya moteri y'amashanyarazi ikaba idafite ubushobozi bwo guturuna imodoka ku buryo ituruna kuri toke nini igira imbaraga nini bikaba ngombwa ko hakora ya yindi ya karibira icyo gihe rero iyo iriya moteri ya elektrike gusa
idafite moteri yayo bibangikanye iza kuza kuba yasova ngo icaginge y'amabatiri ushobora gukora urugendo wagera nk'ahantu kure hatari amashanyarazi umuriro ushizemo ukabura aho ushariza kandi akenshi zikunze kuba zikoze ku buryo utagenda n'amabatiri ku ruhande wenda ngo ube wavuye nka Kigaruzi cyagenze zose nugera nk'inyakatare cyangwa za Rusizi batiri imwe ikamye ushyire mende nk'umuntu arashobora kujya kugura agendeye ku miterere y'ahantu aba niba atuye ahantu mu gice kidafite amashanyarazi ahantu hose cyangwa sidafite za station bacagengeraho akaba ashobora kugura ya modoka ifite moteri elektrike ya moteri iri elektrike ariko ifite indi moteri ku ruhande yo iba ifite akazi ko kuza gutanga amashanyarazi yo gucaginga uwo muntu ashobora kuyigura iyo modoka akavuga ngo nzayikoresha ahantu kure mu biturage hirya no hino ariko mbe nizeye ko ningera igihe cyo kushirirwa n'amashanyarazi muri batiri mfite moteri kukira modoka ntikoze ibikoze ikoranye na moteri izajya itanga amashanyarazi cyangwa yagura hybrid ubwo nabwo akizera ko iriya modoka aguze ataguzi ya kera ahubwo akagura imodoka ya tekinoloji y'ubu ifite byakoranabuhanga ryavuguruwe ku buryo ya moteri y'amashanyarazi n'amabatiri yayo ifite amabatiri abasha kubika amashanyarazi igihe kirekire ikagira nanone moteri nayo y'imbaraga ku buryo nk'igihe imodoka igiye mu misozi igiye ahantu habi ya moteri ya combustible ibasha gutanga imbaraga zihagije ku buryo imodoka ibasha kuresista muri iyo mihanda cyangwa ahantu habi ariko umuntu najya kugura we akagura ngo ni hybrid akagura ya kera ifite za systeme zishaje kandi zitanogejwe neza kuko urumva ni tekinoloji bari bakiga arayizana yimara n'umwaka umwe cyangwa amezi make usange nka system ya hybrid irapfuye kuyigura bihenze usange ya moteri combustible nayo irashaje kuko iriya fenomeni ibamo yo guhinduranya amamoteri ivana kuri combustible ijyana ku mashanyarazi igarura kuri moteri isanzwe habamo icyo bita centrifugal force yo hejuru ku buryo bishobora gutuma iriya moteri isaza vuba biba byiza rero iyo umuntu aguze iyo mu myaka ya vuba yamara kugura iyo mu myaka ya vuba kandi nabwo akayitaho kuri maintenance inoze ibyo tujya tuvuga ngo ni maintenance niho usanga hari nk'ubwoko bw'amavuta buba bwaragenewe imodoka nk'iyi nk'aya mavuta ubona aha ni amavuta ubona bandikaho ngo ni new generation iyo bavuga new generation ni nko kuvuga ni nk'iki kiragano turimo ni kuvuga ngo ni amavuta ashobora gukora mu binyabiziga bifite iri koranabuhanga turimo bivuze ngo aya mavuta bayahaye ubushobozi bujyanye na za centrifugal force twavugaga ya moteri urumva ni moteri ifite undi mugenzi wayo biragenda bihana akazi bisimburana urumva haraza kubamo gukoresha imbaraga nyinshi icyo gihe ndetse na temperature urumva moteri niba ikorana n'indi igakora igacungana n'uko mugenzi wayo yananiwe ngo yifashe ishobora gukorera ku gitutu cyo hejuru bigatuma ishobora gushyuha cyangwa se kugira amafurekishoni atuma ishobora kwangirika icyo gihe niyo mpamvu habaho gukora amavuta ubwoko bw'amavuta ari nayo mpamvu umuntu utunze ya modoka nayo wayiguze ukeneye kuyikoresha ahantu hatandukanye kandi muri kondisiyo zitandukanye no kwitwararika mu bijyanye n'ubwoko bw'amavuta akoresha ariyo mpamvu ubona inganda uko zikora zigenda zigerageza gusohora ubwoko bw'amavuta gusanga nk'aya ngo ni generation morugeni ntabwo bikiri synthetique ahangaho urabona ko byageze kuri synthetic technology bivuze ngo ni amavuta ajyanye na technology iriho hanyuma icyo twita maintenance y'izi modoka ikorwa iteyo ni nk'izisanzwe ziriya twari dusanzwe tumenyereye za combustible gusa tugarutse nko ku ma hybrid urabibona ko ni kombine y'imodoka ifite moteri isanzwe iri combustible n'ifite moteri elektrike ya moteri iri combustible ibyuma byo muri moteri fonctionnement ukubuja ni kimwe ni moteri zisanzwe ariko icyo bitandukanye ho gusa nuko nanone yesterday handi ma system ashobora gutuma yakoresha imbaraga nyinshi ndetse ikanakora muri mu kujugumira cyangwa centrifugal force ibyuma byayo bigira gutigita gutandukanye nuko izindi nko muri cya gihe ihinduranya iva hamwe ijya ahandi kandi urumva ni moteri igenda yakizima wongere wibuke ko ari moteri igenda yakizima muri kwa kuzima ihana umwanya na mugenzi wayo muri kwa kongera kwaka mu rugendo rumwe ushobora gukora urugendo rw'ibirometero ijana ikaba yatse izimamo nk'inshuro 200 urumva uko kwaka yongera izima
hari ukujegera gutandukanye n'uko imodoka isanzwe uri bukora urugendo kazazimya rurangiza. Nanone kandi muri kuriya kwikaraga kwayo ifite indi ikindi cyuma igiye gukorana nacyo, nabyo bituma ukujegera gutandukana n'uko imodoka yari isanzwe. Ariyo mpamvu igomba kuba ifite amavuta, ibona ubwoko bw'amavuta abasha kujya muri bya byuma akabifasha kwihanganira yashanjoma ya buri kanya. Maintenance kuba wamena amavuta ugasuka amandi bijya kuba bimwe, ariko ahubwo ubwoko karite y'amavuta ajyamo ntago ari bimwe, biratandukana. Ikindi nko ku magi ya box yazo, ama boîte yazo dufite nayo imiterere yazo, kurumva ni boîte igiye gukoreshwa na motere ebyiri. Ni boîte de vitesse igiye gukoreshwa na moteri ebyiri, continuité ya mouvement, uburyo mouvement iva muri moteri imwe yinjira muri boîte ikaza guhagarara, ubwo ni moteri ifite imbaraga, urabyumva, moteri imwe esanse, mu kandi kanya ikaza gusimburana na moteri nayo yindi y'amashanyarazi idafitemo vibration. Uri kumva ko iriya giya box nayo igomba kuba ikoze imenteningwa bitandukanye n'imodoka isanzwe, nayo bigatuma yagira amavuta yihariye. Itandukaniro rero ni uburyo zigomba kwitabwaho. Ariko kubazigura bashaka kuzitunga, hari ukureba kuko zigiye zirimo amoko atandukanye, hari nk'izo nakubwiraga imodoka ziri full electric, ariko bitewe n'ahantu izakora, igice cy'isi izakoramo, imiterere yacyo n'amashanyarazi, ugasanga bayigeneye indi moteri ku ruhande izafasha mu gutanga amashanyarazi igihe amabatiri yashizemo. Hakaba n'izindi nazo ziri full electric ariko zigira ya moteri electric gusa, ndetse n'amabatiri n'amakonvertisher agomba gutubura umuriro, ku buryo wowe uzacaginga mu rugo ukora urugendo n'ugera ahantu umuriro ushiremo bigusabe kongera gucaginga. Aho urumva biragusaba kuba uyikoresha ahantu mu mujyi hahora amashanyarazi gusa. Nuba rero uwo gukora mu mujyi hahora amashanyarazi gusa, ushobora kugura iyo ngiyo ntacyo bitwaye. Ariko nuba uri umuntu ushaka imodoka yo kuzakoresha ahantu hatandukanye, binagoranye kubona amashanyarazi cyangwa baraje zo gucagingaho, ushobora kuzatumiza imodoka irere electric ariko ifite na ya source electric ishobora gufasha mu gihe umuriro ubaye muke, bikagufasha kuba wayizengurukana ahantu hose ukeneye. Bitari ukuvuga gusa ngo ndajya gupfa kugura ngo uri imodoka y'amashanyarazi. Kimwe n'iza hybride nazo kuzigura fu iza hybride ugurumva ni imwe y'uruvange, ni ukugura ariko wirinda kugura iza kera. Iza kera kuko za sisitemu zirashaje, ejo cyangwa ejo bundi urayigura amafaranga wari ufite wayayiguze imodoka yashize, ejo ifite icyuma kigusaba amafaranga menshi, cyangwa inanirwa gukora akazi wayiguriye usanga urahombye. Ari nabyo abantu benshi bari kugeramo ikibazo kuri ubu, baragura imodoka bo bari kumva imodoka za hybrid bakagira ngo zirimo zirava mu nganda muri iyi minsi, ariko zakozwe kera. Arayigura hybrid yakozwe kera ariko nayigeze inaha ikora iminsi mike inanirane kubera ko bya byuma birashaje, cyangwa hari n'uyizana ntikore ikava muri maje rwo bayiteruye ikaza yagera nko muri garage ugasanga ibyuma bishaje binarusha agaciro kayo yaguze ya modoka, ugasanga ubona warahombye. Hari ukwitonda ugura akagura iyi modoka nshyashya, ugura izama electric nawe akavuga ngo ndayigura a condition y'ubuhe muhanda, a condition y'akahe karere, ibikorwa remezo byo kuzicaginga biruzuye, nimba bituzuye hari izindi nazo z'amashanyarazi ariko z'ubwazo ziba zifitiye na rya koranabuhanga ryo kuzongerera amashanyarazi. Uri uvuze uti ntibagura imodoka za kera? Yego, zishaje. Imodoka ziri new generation ni za ryari? Ubwo kuvuga ngo baguri za vuba ni izihe, ni zakozwe mu mwaka? Nk'abagura ama hybrid bafite ubushobozi bashobora kugura nibura mu myaka za 2018 kuza kugera 2024. Kubera ko imodoka yo munsi ya 2018 kuva za 2010 kugarura ikora, urumva ko ayo matekinoloji arashaje, amasisitemu arashaje, hari uko bari mashya ku isi, urumva bayatangiye vuba, uko bagiye babona bitewe n'imihindagurikire y'igihe, imiterere y'ahantu abantu bazijyana, bagiye bagenda bavugurura. Ubu nibura kuva muri za 2018 kugeza 2024 nibwo ushobora kuvuga ngo nagura hybrid we na nanjye nkayikoresha imyaka 10. Bitandukanye n'uwayiguze muri 2010, niyakozwe 2010 arayigura uyu munsi imaze ya myaka 10 na akeneye guhita asimbuza bya byuma, cyangwa akaba yayigura ariya kera ayo make ariko akagura bya byuma bishya.
akabishyiramo urumva ko nayo arayirenoveye izakora igihe kinini nge ku ruhande rwanjye ni nkayo nama nagira ugura ukeneye imodoka itanywa ariko nanone idapfa ko kanya ukeneye imodoka itanywa ariko nanone arageza hariya igasaba ibyuma bitwaye amafaranga adafite kuko ushobora kurengera konsomasiyo ahubwo ugasanga ugiye kwishyura amafaranga y'ibyuma bihenze mukanya wavuze ikintu cya hybride zirimo imodoka za hybride kuri moteri zigenda zisimburanya imwe iyipfuye bigenda bite iyo hapfuye nka moteri imwe indi ishobora kuresista ikaba yatwara imodoka yo igihe gisigaye bo tuvuga mwana nka cyangwa zishobora gupfira rimwe byose birashoboka iyi moteri isanzwe ku modoka za hybride ikora mu ruhande rumwe rwo kongerera amashanyarazi kuko niyo ituruna dinamo itanga amashanyarazi kuri ya moteri elektrike iyo rero ihagaze yo ihagaze kuko nubundi igende ihagarara iyo igende zimarika ikaza kongera kwaka ishobora kugira ikibazo wenda muri ya system ituma yongera kwaka wagenda yo ntiyongere kwaka no kuvuga ngo icyo ikiza kubaho nuko ya moteri elektrike amashanyarazi nayishirana idafite ya indiri combustible iri buze kuyicaginga iri buze guhagarara ubwo urumva ko ishobora guhagarara iriya elektrike nayo ishobora kugira ikibazo ya yindi ya moteri isanzwe urumva ko irakora ari kimwe imwe cyane kandi noneho ikore cyane muri uko gukora cyane rero itaruhuka kuko nayo uko ikoze uburambi zamara babufatiye kukuba nayo itazagikora igihe cyose nuvuga ngo niba igiye gukora igihe cyose rero hashobora kugeramo ibyuma binanirwa kuresista muri kwa gukora cyane bigahagarara nabyo ni urumva ni system ikoze ku buryo buri kintu n'ikindi byose bigomba kuba ari bizima kimwe gipfuye ntago bavuga ngo ubwo moteri elektrike ipfuye ngo reka nyihorere mbe ngendera kuri combustible cyangwa ubwo combustible ipfuye nyihorere mbe ngendera kuri elektrike haba hari amahirwe make yuko kimwe niba gihagaze ikindi gikomeza gukora igihe yego hanyuma muri maintenance ya moteri elektrike niyo ngiyo isanzwe maintenance umuntu yaje gukoresha hano muri Korea Automobile Technology ayizikoreshereza rimwe iyo umuntu azanye imodoka icyo dukora ni ugusuzuma tukareba ikenewe maintenance ni iki ko moteri elektrike ntago inywa amavuta ariko nubwo itanywa amavuta hahantu tansiyo y'umuriro ihora uzabyitegereza hari igihe uzabona nko kuri batiri y'imodoka harajeho ibintu bimeze nk'ifu y'ubururu biriya biboroka bigabanya imbaraga z'amashanyarazi abatambuka muri ibyo byuma ni ukuvuga ngo ya moteri elektrike nubwo itanywa amavuta ariko aho za nsinga zinjizamo umuriro cyangwa zikawukuramo umuriro uhora uvamo amabatiri uzakubitamo wongera ugaruka mbega ahantu hahora atanseyo umuriro burya naho hakenera maintenance hakenerwa netuwayaje hari imiti iba yaragenewe guhanaguramo kugira ngo hahantu hahora tansiyo y'umuriro hataza ikibazo hari nuko za nsinga nazo ubwazo zirika hano umuriro uhora ukubita wongera uva bigera igihe nabyo bikarikamo ukuntu hari ugusimbuza ayo marondera barimo agasimburwa iyi nywa mazutu yo cyangwa esanse ya iri combustible yo urabyumva ko hagomba kujya hahora hasimburwa amavuta n'amafiritire igihe byashajwe ku modoka iyo ariyo yose yaba elektrike yaba combustible uko byagenda kose ntago maintenance ibura ku modoka ni imodoka igira amapine arasaza igira amasuspansiyo arasaza igira amatara birasimbuzwa nayo ihozwaho ijisho hakarebwa icyamaze gutakaza umurongo kikawusubizwamo watubwiye ibijyanye na maintenance n'imikorere y'izi modoka ariko abazikora mu Rwanda barahagije ku buryo nkanjye ufite imodoka yanjye ya hybride mboni garaje runaka nkayifata nkajyanayo cyangwa izi modoka nazo ubwazo zifite ubundi buryo zikorwamo bwihariye ku buryo umuntu yitunze adakwiye kuyijyana mu igaraje abonye ngo nuko ryanditseho ko ari igaraje ibyo nibyo cyane kuko ni tekinoloji ni ikoranabuhanga urumva byamaze kwinjira mu ikoranabuhanga umutekinisiye ugomba gukora imodoka ni umutekinisiye ugomba kuba azi ikoranabuhanga yarize afite experience mu bibazo zigira nuko bikemurwa iyo rero ubonye umukanishi uwo ari we wese ntago uramukanishi ari buze kuza gukora ya modoka
imodoka igomba gukorwa n'umukanishi uzi uko ikora, ubasha gukora amaresherishe, ubasha kwiga neza ku miterere y'iyo sisiteme n'imikorere yayo, ubasha kumenya ibibazo akabasha kubikemura. Ushobora abenshi baragira ikibazo cy'uko imodoka iragira ikibazo we akayifata muri rusange nk'imodoka isanzwe yahamagara umukanishi abonye ugasanga ahubwo n'ibyari bizima byangiritse, kuko wa mukanishi nawe ntagaramenya aho bintu biva n'aho bijya. Ni tekinoloji, ni amakompyuta abikontorora, ni amakompyuta abikoresha. Niba ikibazo kiri muri kompyuta cyangwa kiri muri sisitemu yindi, ntabwo umuntu uwo ari we wese apfa kubimenya. Ni byiza ko niba imodoka zose, yaba ama hybrid, yaba ama electric, yaba n'iziri combustible, ariko zose z'iki gihe ni ikoranabuhanga rihambaye. Ntabwo ikorwa n'umuntu uwo ari we wese, ikorwa n'umuntu ubizi, umenya icyo akora, umenya aho byapfiriye, umenya gukora ubushakashatsi, ubu ni wo ubasha guhanduringa ikibazo iyo modoka ifite. Abo bantu turabafite mu Rwanda cyangwa ni bakeya cyane? Baracyari bake cyane, baracyari bake cyane. Nk'ubu kugira ngo byumve nk'ubushinzi garaje, kugira ngo ubone abakanishi byakurushye, abatekinisiye, kugira ngo ubone abatekinisiye byakurushye. Kubera iki se kandi tubona mu Gatsata barahari, Nyamirambo baruzuye, i Remera rwose amagaraje arahari, abantu barahari? Barahari ariko bagikanika bya kera, bagikanika bijyanye n'imodoka za kera. Ntago abari mu mujyo w'iri koranabuhanga rihari bahagije, si ukuvuga ko badahari, ariko ni bake cyane. Kuko n'imodoka nshya mu Rwanda nta magaraje menshi yabaye hazikora ngo wenda abo batekinisiye babe barakoreye mega experience, ntayo bitangiye vuba. Bisaba ko rero uko ziyongera, n'ababyiga bakaba benshi, n'ababikora bakaba benshi, aribwo abatekinisiye bagomba kugenda biyongera. Ariko uyifite ubu uko zirahari, icyo yitwararika ni ukuvuga ngo uwo ari wese wambaye isarubeti yayikora. Ntago yayikora, ntago wambaye isarubeti wese ari umutekinisiye uzikoranabuhanga rigize ibi binyabiziga. Mwebwe muri Korea Automobile High Technology bisa nk'aho iyi tekinoloji mwahise mujyana nayo. Mwe mwabikuye he niba mu Rwanda bakiri bakeye? Ni byo narimo nkubwira ko iyo niba wowe warize tekinike mekanike ukajya muri garaje ukabikora, ugenda ubona uko tekinoloji y'ibinyabiziga bikugana igenda isimburanwa, bituma natwe dukora ama etide ya buri munsi, amaresherishi, gukomunikana n'abandi batekinisiye yaba bo hanze ndetse n'abandi bashobora kuba bafite amakuru cyangwa aho bahuriye n'ibibazo nk'ibyo ngibyo. Natwe icyo dukora ni uguhora tuvugurura. Niyo mpamvu ubona dufite technical center training. Turafata abana bavuye mu ishuri tukabashyira muri garage, nabo bakagenda bakura bakurira muri yo changement ya technology, uko ibibazo by'imodoka bisuzumwa, uko bibonerwa ibisubizo, uko bikemurwa, akazamuka muri ubwo buryo. Hanyuma tukagera naho tubigisha, tukabereka uko ya technology ikora, ryakoranabuhanga rikora, iyo byagize ibibazo ibimenyetso bigaragara, agakura ari umutekinisiye. Tandukanye n'umuntu ufata amasupana akavuga ati jyewe ngiye kujya nkanika, ariko arakanika ibyo akanika bikura he cyangwa yabikuye he? Yego. Dusoza rero, aba bantu bari kuguriza imodoka nyine nshya z'ikoranabuhanga, zaba izo za hybride cyangwa iza electrique, ni ibihe bibazo by'ibanze mwebwe nk'amwe muzikora mubona zikunze kugira ku buryo umuntu asabwa kubyitwararika? Ibibazo bya mbere biraboneka cyane ku baguriza ishaje nk'uko twaze tubivuga. Umuntu we akavuga ngo imodoka z'amashanyarazi, imodoka za hybride zigezweho, reka njye kugura. Akagura iya kera, yayigeze inaha ugasanga bya byuma birimo bihise bimusaba ko abisimbuza, kandi bihenze cyane. Nawe urabyumva ko n'ibyuma by'ikoranabuhanga ntabwo ari PS zisanzwe, bikamunaniza kuyikoresha. 90% yabo turi guhura nabo bafite ibibazo, n'abafite ibibazo by'ama PS abashaje. Mu Rwanda ayo ma PS araboneka cyangwa nayo bisaba kuyatumiza? Ni komande. Ntabwo abashoramari mu by'ama PS y'imodoka barashoramo imari, kuko nabyo birahenze. Bisaba kapitali nini cyane kuzarangura ibyuma, ayo ma moteri, ayo ma batiri y'ubushobozi bwo hejuru, ayo ma convertisseur ahambaye mu gutubura imiriro yazo, n'ayo ma moteri electrique nayo arangirika, arashyagiramo ama circuit. Ntago baraba benshi abagize ibyo bibazo, bisaba ko hakorwa amakomande yo kugura ibyo byuma. Abandi nabo duhura nabo ni abahura n'ibibazo byabo bakanishi nyine bazangiza,
imodoka uko yameze kose nubwo yabe nica ntabwo ishobora kubura akantu kakabazo ariko rimwe na rimwe ukaba wasangana gato wenda hari aga consommation gato kabayeho umuriro ushiramo ayakije yanze kwaka yaravuga atereka mpamagara umukanishi umukanishi yaza aka kubera kutamenya system uko ikora nuko yubatse akajya gutusha ku bintu byinshi bitandukanye ugasanga arangije kandi imodoka ikiri nshya abona bo duhura nabo ariko umuntu we ufite imodoka mbere yuko ayiguruza akagisha inama akagirwa inama yiyagura hanyuma kandi uyifite nawe yagira ikibazo ntiyihutire guhamagara abantu batamenyereye ahubwo akaza akatugana tukamufasha muri diagnostic akamenyekana imodoka nubwo yanze kwaka cyangwa yanze kugenda byaturutse kuki kuri cya kibazo gito kigakemurwa hakiri kare abo ngabo nta kibazo bafite ariko abo duhura nabo benshi bafite ibibazo ni abaguze zishaje ama systeme amwe namwe aba yashaje yarangije garanti yayo abandi nababa bazifite ya zagiraga pani gato cyangwa nuko tuvuga ngo ni imodoka zikorana buhanga hari gihe n'umuntu ubwayo ubwe nyirayo ashobora gutuma idakora yayo operatinze nabi ashobora kuyijyamo wenda na ashobora kuyijyamo yasinze ashobora kuyijyamo ntaringaniza intebe neza uretse ko inyinshi zo ziniringaniza intebe ashobora kujyamo agashaka kuyatsa kandi amapine atandama bikamusaba ngo yakabanje kugorora amapine yari hinganize ashobora kujyamo agashaka kuyatsira inko muri rivance cyangwa iri nko muri park muri depart icyo gihe imodoka ntiya kuko nayo ifite ikoranabuhanga rya securite byamaze kubona ko wowe nubwo ugiye ko operating imashini yawe ariko iri muri condition yo guteza ibibazo ikaboroha uri kumva ko uwo muntu arahita ava mu modoka avuga atereka njya gushaka umukanishi yapfuye naza n'umukanishi utabizi abyice byose mu gihe hari kuza umuntu wimenyera akambwira utareka nubwo yanze kwaka ariko wakoze irikosa nubwo yanze kwaka ariko wabyitwayemo nabi ibyo rero iyo umuntu ufite imodoka we akoranye n'igaraje na automobile atuganye biramufasha biramworohera kutugana mbere yuko ayigura ni byiza no kutugana cyangwa se akadukominika mu gihe hari icyo abonye kidasanzwe nabyo ni byiza bimufasha kuyikoresha neza akayitunga kandi ikaramba Eliya ko ikoranabuhanga ryi updating umunsi ku wundi aho ntibizasaba abantu twaguze imodoka kujya natwe twa updatinga bimwe mu bikoresho biyigize bimwe mu byuma biyigize umunsi ku wundi birakorwa urabya updatinga kuko ni nka computer y'imodoka nayo hari igihe kigera ukagira ibyo ukoramo na telefone nuko uko bigenda kose ibintu by'ikoranabuhanga kubya updatinga byo ntago bibura urabona iyi moteri batwereka ku ruhande ni moteri iri combustible yayindi nywa amasutu n'ama essence izi zindi ubona ku ruhande ni moteri za electric za moteri zikoresha umuriro uturuka ku mabatiri aba baratwereka amabatiri atanga amashanyarazi akaza kuri iki gice turi kubona nicyo kirimo ya moteri electric aha baratwereka moteri electric ariko iri kombine kuri boîte hejuru yayo bakatwereka convertisseur iyi moteri electric urabona ko hano bayita mota iyi niyo yinjiramo amashanyarazi igatanga muvoma de rotation kuko icyo baba barashatse kugira ngo habeho moteri electric cyangwa moteri iri combustible ni rotation ira rotation rero hano kuri moteri electric babonye ko bashobora kubyaza za shamanyetike imbaraga bagafata za ema bakazinjizamo amashanyarazi bigatanga rotation hanyuma baravuga batereka dukore iyi moteri electric tuyongere kuri moteri isanzwe igihe dufite y'amashanyarazi yacu ahagije abasha kuza muri iyi moteri igaturuna icyo gihe imodoka ibiri kugenda ariko itari kunywa za karibira iyi mubona bahita hano ngo ni power control unit iki ni igice cy'ikoranabuhanga gifasha mu gukontrola y'amashanyarazi uburyo yiyongera n'uburyo agabanukamo kuko nanone amashanyarazi avuye muri batteri gusa ntagashobora kugenda ngo aturunire ya moteri agomba kunyura mu kindi gice bakunda kwita ngo ni imbata cyangwa convertisseur kibasha kongera ubushobozi bwa wa muriro ubushobozi bwa amashanyarazi kugira ngo abashe guturuna ya imodoka ibashe kuva hamwe ijya handi aha rero imodoka irimo kugenda ikoresha amashanyarazi aya mashanyarazi agenda ajya muri ya moteri electric yanaho batwereka amabateri uburyo umuriro uva mu mabateri ukaza ukinjira muri system unyuze muri za elema electronique bikabasha gutanga amashanyarazi ndetse na control ihagije ku buryo moteri y'imodoka ibasha kuyikaraga
aha ngaha iyo bavuga hybrid batteries ni ya mabatiri abika umuriro atanga umuriro w'amashanyarazi kuko urabizi ko amabatiri ukuntu akoze ni zo bita ni force chimique ni reaction chimique na ama electrolyte abyara amashanyarazi ari amashanyarazi rero mu batiri agenda akajya mu ma convertisseur nkuko twaze tubibona mu convertisseur akongera ubushobozi bwa wa muriro ukabasha guturuna moteri niho bitanga imbaraga zihoraho aha rero nkuko bigaragara aha baratwereka amabatiri uburyo wa amashanyarazi azaza akava mu batiri akagenda akagera kuri moteri aya moteri ari yibasha gutanga imbaraga ituruna imodoka ituma imodoka igenda iyo converter twavugaga nizi umuriro ava mu batiri winjira mu converter cyangwa inverter ama converter awongerere imbaraga cyangwa awutubure hanyuma ubashe gukaraga iyi moteri mubona moteri ni iyi yinjiramo wa muriro yinjiramo y'amashanyarazi yavuye mu batiri hanyuma nayo ikabasha kugira rotation bitanga muvuma kugeza mu mapine moteri ni abarakwereka ukwikaraga kwa moteri babijyanisha n'ipine kuko resulta za moteri resulta z'uko moteri iri gutanga rotation zigaragarira mu mapine y'imodoka bitandukanye na moteri isanzwe yo usukamo amazi tugusa bigacanira ubundi kagenda iyo iri electrique ira turuna ni force magnet ni force magnétique ariko kugira ngo emasha magnétique iyo bayestaye mu mabobine bigatanga rotation bitanga rotation ariko hagiyemo amashanyarazi icyo bita electrical magnet yamashanyarazi rero iyo yinjiye muri zaema muri za sha magnétique cyangwa ibyo bita rukuruzi nibyo bitanga rotation niyo mpamvu y'imodoka bayikora bakayiha bateri ibika wa muriro uzaza muri za sha magnétique ariko za sha magnétique kubera ko ari nini urumva nawe kugira ngo imodoka yikarage aha baratwereka ka moteri electrique kari gukaraga ama transmission nayo ajya gukaraga mapine kugira ngo ya moteri za sha magnétique zikarage ku ngufu zo hejuru kuri rotation hejuru kuri torque nini nuko ziba zinjiwemo n'amashanyarazi nayo afite imbaraga ariyo mpamvu bashyiramo ya convertisseur igomba kongera wa muriro amabatiri ari gutanga aha baratwereka nk'imodoka iri convertible yo ama pisto cyangwa ugutwikwa kwa ya essence n'umwuka nibyo bitanga amashanyarazi icyo gihe hari system electronique ishinzwe guhagarika nko kuzama hybrid igahagarika ya moteri inywa mazutu cyangwa inywa essence igafungura igatanga commande kuri ya moteri y'amashanyarazi iya byakoranabuhanga rikongera rikagenzura neza rikareba ko amabatiri atangiye gushirirwa n'umuriro igakupa ya moteri electrique ikongera igafungura ya moteri inywa essence kugira ngo yongere yikarage kuko ari yibasha gukaraga amadinamo acaginga ya mabatiri ikayikomanda moteri igatangira kwikaraga gatangira gukaraga ya madinamo agatangira gucaginga amabatiri yakuzura ryakoranabuhanga rikaza kubimenya nabwo ko ya mabatiri yuzuye ashobora gutanga amashanyarazi afite ingufu noneho ya mashanyarazi akaza akabasha guturuna ya moteri icyo gihe igahagarika ya moteri inywa karibira kavuga ngo nta mpamvu yo kugira ngo moteri ikomeze inywe essence kandi dufite amashanyarazi ahagije icyo gihe igakomanda ya moteri electrique igakora ubwo imodoka yiragenda ntagira ahagarika urugendo rwayo hanyuma byarangira ikaza kongera gukomanda ya moteri ya essence kugira ngo yongerere umuriro y'amashanyarazi nuko bikora bikaba uruhererekane kugeza ubwo imodoka ishobora gukora umwaka umwe ibiri itatu kugeza ku myaka icumi ikora neza nta kibazo.